Ikaze, ikaze kuri Rubavu Buy and Sell. Mukomeze cyane, mukomere kugubwa neza aho muherereye hose. Uyu munsi rero twabazaniye imari ishyushye. Iyo ni neighborhood, abaturanyi. Urabona ko ari ahantu heza cyane hatuwe bya gisirimu. Iyi nzu rero tugiye kubereka mutarabona ku mashusho turi kubereka abaturanyi cyangwa se neighborhood yayo, ni inzu nziza cyane igurishwa, iri mu kibanza kinini cyane gifite ubuso bwa 550, kandi turi kugurisha ku mafaranga make cyane, miliyoni 50. Nawe nuyibona rwose uratangara. Ni inzu nziza cyane cyane. Urabona abaturanyi, ahantu iherereye ni ahantu heza cyane mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rubavu, akagari ka Byahi, aho bita mu Kibaya i Yerusalemu. Ahantu hatuwe VIP cyane rwose, hatuwe mu buryo bugezweho: amazi, umuriro, ibintu byose, imihanda ikase neza, byose birahari. Kandi ntabwo ari kure ya kaburimbo, ni hafi cyane. Kuva kuri iyi nzu ugera kuri kaburimbo ni nk'iminota 3 yonyine. Urumva ko ari hafi. Noneho ni inzu igabanyijemo kabiri, ubwo irimo inzu ebyiri zubatse ku ruhande rumwe, imbere hagasigara ikindi kibanza kinini cyane, ku buryo ushobora gushyiramo inzu kadasiteri cyangwa etaje cyangwa indi nzu ushaka, kandi ku buryo n'izo nzu wazisepara, buri imwe ikaba yagira portail yayo n'indi portail yayo. Ku bantu rero bashaka gukora business rwose y'amazu, ukaba wakubakamo inzu ugakodesha uhereye kuri izi zirimo. Urabona ko ari n'inzu zikomeye cyane z'amatafari ahiye. Ni inzu nziza, ikibanza kinini cyane, ku buryo imbere ushobora kuhashyira izindi nzu ushaka. Ubuso ni 550 metero kare, urumva ko ari hanini. Inzu nazo, buri nzu imwe muri kubona ni inzu ebyiri. Inzu imwe ifite ibyumba bitatu, salon, salle à manger, ikagira na douche na toilette, kandi byisanzuye binini rwose. Inzu ebyiri rero ziri mu kibanza kinini kandi zubatse neza ku ruhande rumwe, ku buryo imbere hasigaye naho hajyamo ayandi mazu, zubakishije amatafari ahiye, ahantu heza muri karitsiye nziza cyane. Izi nzu ntizigucike, duhamagare kuri izo nimero zacu uri kureba: 0783303527. Iyi mari ntiducike. Wowe aho uherereye hose uri kutwumva, uri no kutureba, uri kureba aya mashusho, hamagara Rubavu Buy and Sell cyangwa udusange aho dukorera mu mujyi wa Rubavu, tukujyane kuri iyi nzu. Miliyoni 50 z'amanyarwanda ni amafaranga make cyane urebye uko inzu zimeze, ahantu inzu ziherereye. Kugura ikibanza vide kibereye aho ubwabyo ni muri miliyoni 25. Urumva rero ikibanza kingana gutya kirimo n'amazu angana gutya, urumva ni ahantu hanini cyane. Kandi ubwo icyo tuba tukubwira ni metero kare 300, iki cyo rero ni metero kare 550. Urumva ko ari hafi ibibanza bibiri bifatanye. Gira vuba rero, ntihagutange, ntibagire uhita ugutanga ino nzu. Tugane Rubavu Buy and Sell. Dukorera mu mujyi wa Rubavu, niho dufite ofisi imbere ya sitasiyo Marine, cyangwa ukaduhamagara kuri izo nimero zacu. Nk'uko nayo bivuze, iyi nzu iherereye mu kagari ka Byahi, mu murenge wa Rubavu. Mutugane rwose. Nawe utarakora subscribe, ushimishwa n'ibyo dukora, ukaba udusuye bwa mbere, kandaho rwose.